Amahoro y'Imana abane nawe udahwema gukurikirana ibiganiro byacu bice kuri sheni yawe. Reka nkwifurize umugisha Imana itanga, ndetse Imana ikomeze ikore ibitangaza cyane ku buzima bwawe, ndetse iguhereze byinshi cyane wifuza kuba wabona, ndetse ubone byinshi bitandukanye bitewe n'umugisha w'Imana igiye kujya iguha. Wowe wakoze subscribe, ujye uhirwa aho abandi batahiriwe, ndetse buri gitondo na buri mugoroba Imana ijye igukorera akantu kagusetsa kakunezeza. Nk'ibisanzwe, nimbuze Kongomani, reba niba utarakoze subscribe uyikore kugira ngo tubane muri iki kiganiro ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye bigiye kuza bica kuri sheni, ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bizaza bica kuri channel yawe. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi twagarutse muri The Contract yacu nk'ibisanzwe, aho ubu ngubu icyaro cyamaze kugirwamo umugabo bita Kamerewe ku ruhande rw'umuntu umwe, kikaba cyagezemo ka Kiramani ndetse na Nyambo, mu gihe hari umusore wababonye akikanga akavuga ati: "Ni iki kitumye Kamerewe aza muri iki cyaro?" Si ibyo gusa kandi, Nsabi business yiwe igiye kwaguka, maze bayishoyemo amafaranga agaragara kugira ngo Nsabi yihimure ku muntu wamusuzuguye ko nta mafaranga afite, ndetse watumye ahura n'ibibazo bitandukanye kubera ubukene. Ku rundi ruhande rero turaza kuvuga ukuntu umugabo Nsabi nyine wehe urukundo arugeze kure, kandi umukunzi we yemeye kumusupportinga muri byose. Kiramani rero akigera mu cyaro, icyabaye ni igiki? Ni uko hari umusore bigeze gukorana, cyangwa waba warakozanye na deal wiwe, cyangwa akaba yari umukozi wiwe, wamaze kumenya ko Kiramani yageze mu mudugudu. Ni nayo mpamvu yatangiye gushya ubwoba. Tukaba tubabwiye ko ku rundi ruhande Nyambo wehe arakatashe no kubakira umukecuru inzu nziza cyane, ndetse n'inzu agomba gusaziramo y'amamasazire yiwe, dore yuko yahaye akazi umuturanyi we, ariko uwo muturanyi akaba afite umugabo ufite ibitekerezo biri cheap cyane, kubera ko yumva ko atayoborwa n'umugore, ariko akirengagiza yuko abagore nabo bahawe ijambo, ndetse no kubashyira imbere kugira ngo nabo bagaragaze imbaraga zabo mu iterambere ry'igihugu. Ubundi ni ukuvuga ngo kera ubundi umugore ntabwo yagiraga ijambo aho ariho hose, ariko Umwami Yesu akimara kugeza mu isi yaravuze ngo: "Sinaje gukuraho amategeko, ahubwo naje kuyakomeza." Urugero, mu gihe kimwe cy'Abisiraheli, iyo umugore yafatwaga asambana n'umugabo, maze uwo mugore bamuteraga amabuye kugeza apfuye. Ariko umunsi umwe Yesu bamuzanira umugore wasambanye, maze bababwira yuko amategeko y'iwabo avuga yuko umugore wasambanye agomba guterwa amabuye. Maze Yesu afata urutoki rwe yandika hasi, buri muntu wese akajya asoma, agenda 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 kugeza igihe bose barangiye, hasigara umugore. Aramubwira ati: "Ngaho wigendere amahoro, ntuzongere gukora icyaha ukundi." Ibyo gutera amabuye rero bihita bivaho, ahubwo hahita hakora imbabazi z'uko umuntu wakoze icyaha ashobora kuba yasaba imbabazi ntagire icyaba. Ni ukuvuga ko Nyambo akimara kubona ko ibi bintu bikomeye, yahise avuga ngo: "Reka ngende mu rugo nanjye nubakire umukecuru inzu. Warandeze, ukora ibintu byinshi cyane, ntabwo nabana muri ino minsi ndi kurya maze ngo mbure kuba nanjye." Ubirebye, nk'uko twe tubabwiye ko kera abagore basambanaga babateraga amabuye, uyu mugabo nawe yumva ko nta mugore wamuyobora, ariko we ntabwo azi imbaraga z'umugore icyo zisobanuye, cyangwa umugore icyo asobanuye. Icyo tuzi neza ni uko iyo tujya muri teolojiya, umugore asobanura itorero, ariko ntabwo turamenya ngo umugabo we asobanura iki, ko nimba umugore tumugereranya n'itorero, kandi itorero kandi rigomba kuyoborwa ninde? Waba uriyobora se ninde umuyobozi w'itorero? Sibyo Yesu Kirisito wenyine, nta wundi muyobozi w'itorero. Niyo mpamvu ahantu uri hose jya wubaha buri umwe wese, kubera yuko icyo ubashije cyangwa icyo utabashije we ashobora kuba yakibasha. Ni nabwo rero bamaze kwemera kuza gukorera Nyambo, ndetse umugabo akaza guca bugufi, akaza kwemera yuko umugore we amuyobora, bitewe n'uko Nyambo ari we yaba yarashinje icyo kirego uwo mugore, kugira ngo abe kabita ngo ajye gukoresha abandi abubakira inzu nziza cyane kandi ikomeye. Ntabwo tubizi neza niba ibintu bagiye gukora mu cyaro bizabahira, dore yuko Kameleon cyangwa Killaman yatangiye kuvumburwa n'abantu bakorana cyangwa bari muri sendika yabo, bari no kuri opposé nawe, bangana urunuka. Yamaze kumenya ko umugabo yamaze gusesekara mu gisagara cy'iwabo. Ni ubwoba bukomeye cyane ku bantu bakoranaga cyangwa ku bantu bamutinyaga, kubera yuko bagiye kubura aho barigitira. Dukomeje ikiganiro cyacu rero, twababwiye yuko Nsabi n'umukunzi wiwe, umukunzi wiwe yagiye agahura n'umukozi wa Nsabi, maze akamubwira ko agiye gushora amafaranga menshi cyane. Nyuma yo gushora amafaranga menshi cyane, bakimura aho batekeraga, batekera ahantu heza, bamara guteka akanabagurira imodoka izaza ideliveringa bya biryo kubigeza ku mashansiye atandukanye, ndetse akababwira ko agiye kubashakira amasoko nko ku mabanki, abakozi b'amabanki n'ayandi ma organization akomeye atanga amafaranga atubutse, kugira ngo afashe umugabo wiwe, nubwo abwiye uwo ugomba gufasha umugabo wiwe ko agomba kuba atamubwiye buri kimwe cyose kigiye kujya gikorwa muri business n'aho amafaranga yavuye, ahubwo ko azavuga yuko iryo soko ari we waba warigizemo uruhare kugira ngo abone abantu azajya adeliveringira ibiryo. Ku ruhande rumwe, Nsabi we yumva ko yakagombye kuba ategura igikorwa cyo kwihorera, maze yamara kwihorera umutima we ukaba utuje, ariko ntabwo abizi yuko burya iyo umuntu agukoreye ikintu kibi ntabwo wakagombye guhora uvuga ngo nzihorera kuri we, kubera yuko birangira wowe ubuze icyo ukora no kwihorera kw'ibyo maze bimaze kuba byayoyoka utabasha no kubikora. Ntabwo dutinze kuri Nsabi rero, ndashaka twirukanka kuri Killaman n'umugore we Nyambo bagiye mu cyaro, bagiye kubaka, ndetse Killaman wifuza kumenya utuntu twose two mu cyaro nk'umwana wakuriye muri Kigali atabona buri kimwe cyose. Arashaka kumenya ngo nihe ikiryo kiva, ese ni gute ibiryo biva mu gitaka kandi igitaka cyanduye maze bikaza kuribwa? Icyo nicyo rero Killaman we ari kwishakira kwimenyera. Ntabwo ari gushaka kumenya byinshi, dore yuko we ari umukire ufite ku mafaranga yiwe, ariko akaba ashaka no kumenya ubuzima bw'abantu baciye bugufi, babayeho gute se, ni ibiki barya, ibyo barya babitunganya gute? Ubundi ubusanzwe nuko bidashoboka, wakagombye kuba utuye hano muri Kigali, ukajya ufata abana bawe muri vacances, ukagenda ukubaka nk'inzu mu cyaro yubatse nk'iz'abandi, nimba iz'abandi zitarimo sima nawe ukihangana ntuyishyiremo, kugira ngo abana bawe babashe kumenya byinshi cyane, dore yuko impamvu ubona muri Afurika ubuhinzi bwabo budatera imbere ni ukubera yuko abafite amafaranga baba bumva batera bayashora mu bindi bintu bidafite byerekeranye n'ubuhinzi. Ariko umuntu avuze ngo agiye kujya mu cyaro agateza ubuhinzi imbere, nawe ashobora gukuramo agatubutse gakomeye cyane, ndetse n'aho yabikoreye nabo bakabaho neza. Kuba umwana atamenya ngo umuceri uva he, azi ko umuceri uva mu mufuka gusa, akaba atazi ahantu isombe rituruka, akaba atazi ahantu umwumbati uturuka, akabona bariye ubugari gusa cyangwa bariye imyumbati, ntamenye ngo imyumbati iva he, we yibwira ngo imyumbati iteka ryose, ntamenye ngo ukuntu ihingwa. Ibyo bintu rero byakagombye kuba bikorwa kugira ngo ubuzima bukomeze mu buzindi ubuzima, kandi ibintu bikomeze bigende neza cyane. Ntabwo tubizi nimba uyu musore wamaze kubona uyu nguyu, twabonye ko yatangiye gutanga urugambo, dore ko yabanje guhura na musaza wa Nyambo, akamwumvisha ukuntu uno mugabo ari umugome, akamwumvisha ukuntu ameze. Ariko uko byamera kose, iyo Imana ikiguhagazeho kurindira ijambo, dore yuko bayamubwiye umwana agahita amubwira ati: "We turakuzi n'amagambo yawe, ahubwo ugabanye ubujajwa, kubera ko uriya ntabwo anitwa Kamere, yitwa nabo basanga no gusanga batazi amazina yiwe, ariko yitwa Killaman." Rero akimara kubibona we yahiye n'ubwoba, dore yuko ashobora kuba barahuriye muri dégâts ikomeye, cyangwa akaba yaramwibye agahunga. Nyuma yo guhunga rero akaba bacakiranye mu cyaro. Uribaza ngo ese iki cyaro aba bagabo bamaze guhuriramo bizagenda bite? Ese ubugambanyi buri gukorwa ubundi bwakorwaga nande kugira ngo Killaman ave mu kazi? N'iki cyatumye ava mu kazi? Asa no guhinduka gusa, cyangwa ni amaraso yaba yaramennye menshi cyane yaba ari kumugaruka, akavuga ati: "Reka nicare ndebe ukuntu nakosora amakosa nakoze, nihane, mfate umwanzuro, nimba ari uguhanwa guhanirwa ibyaha byanjye babimpanire, ariko nanjye mbe umuntu muzima." Reka mbabwire ngo hano dusoje ikiganiro cyacu. Ntabwo cyari kuba kirekire, n'ubundi tugiye kujya tubabwira utuganiro duto duto kugira ngo utaza kurambirwa kutwumva. Kora subscribe kugira ngo tuzabane mu bindi biganiro. Ngewe rega se James ku ngomane nk'ibisanzwe, ndabakunda. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Cawu cawu. Ijuru ryabonye kandi mu bushyuhe urukundo wera. Nzi ko umugisha uri kuri wewe, uko uwa mbere mu wa mbere ari uwo Imana yemeye, ubugingo bwatoranijwe mu isi iri mu rugendo, kandi wowe, oh, ni wowe ugomba gukundwa, impano ku isi iturutse mu ijuru ryo hejuru.